tuzagira amagereza yuzuyemo abantu icyo gihe umuntu niba agatoya kwa afite niba yabasha gutunda amazi nkaye niba yabasha kugurisha akavuga ata kugakarito ndakazunguza ariko mbeho urumvishije mureka kore habwa kumukira muri muri mu modoka hari ngo umutware ngo ngaranduze umugi mubwira uti niba urunyoya ayo mazi akaga gacupa agenda gashyira hariya munuza muri pupere ari ndetse no ku no kubandi nabayobozi ndazi ko abo mbwira barumva donc ni duhaguruke dushye twohereza abantu korohereza abantu gukora korohereza abantu isho ntabwo uyu munsi uzavuga ngo igihugu cyorohereza ishora mari uyu munsi umunyarwanda iyo muganira kubye ati ishora mari boroheje ni irihese ni irihe baryorohereje umuntu from Take from Asia from Australia from America from Europe ariko twebwe ntacyo dufite dukunda igihugu umukristo udakunda igihugu uwo ntabwo kristo bwe mbona ahubwo turagira ngo tubabwire hari imyanzuro ikwiye kugifatwa ikabanza ikigwaho apana kuvuga ikintu mu gitondo kikazinduka gishyirwa mu bikorwa hari ikintu kikwiye kujya tubone debate zirimo kukuga ku meza y'ibiganiro abantu barimo kuganira ku kintu runaka tubone inteko ishinga amategeko irimo kuganira ku itegeko runaka tubone abadepite twatoye twitoriye twahisemo tubone bari hariya mu nteko barimo kudukorera kubera iki ibi bihugu bya Afrika bikunda kugira impunzi nyinshi zihunga ibihugu byazo bijya Burayi tutabona abantu bava mu Burayi cyangwa muri Amerika tuvuge ngo bahungiye hano mu Rwanda wenda n'urugero tuvuge ngo wenda mu Rwanda hano hari abanyamerika bananiwe kubana neza na Trump cyangwa n'ubutegetsi bwa Trump barasaba ko bahungishirizwa mu Rwanda n'urugero Mbayikaze mwe mwese mwamaje kuba inshuti zacu zakadasohoka mukabitugaragariza mudukurikira ku bigano bitandukanye kandi nkomeza kubasaba kugira ngo mukomeze mugire ibihe byiza mukomeze mudukurikire mukomeze mutwongerere icyizere abantu mufite ibibazo bitandukanye mubizane tubivuge burya na muganga barabivuga mu Kinyarwanda ngo ufite indwara arayirata burya iyo warangije kuvuga ikibazo cyawe ukakibwira abantu barenze umwe babiri batatu ntabwo kinanirwa gukemuka niyo mpamvu abantu mwese mufite ibibazo bitandukanye ndabizi ko isi tuyibamo ariko irimo ibibazo tugomba kubana nabyo rero no kwiga kuntu tubana nabyo no kubikemura ibyo rero hari abahanga babigezeho ndetse banatangaza ko iyo umuntu yamaje kuvuga ikibazo cye akenshi gikemuka no ku bantu murabizi mwiga imibare cyangwa mwizi imibare ubundi bavuga ko iyo wamaje kumva ikibazo baguhaye ufite amanota angana na 50%. So rero ni byiza ko ibibazo by'abantu bivugwa bikamenyekana abantu bakamenya ibintu bafite nibiki. Kuri inshuro rero tujye kuganira na Reverend Rwema Fidel Manzi Ninzi niwe tujye kuganira akaba rero ari umuyobozi wa Christian King Network niwe tujye kuganira hanyuma tujye kuganira ku bintu bitandukanye birebana n'itorero umwuka bimeheze bite bihagaze bite muri iyi minsi turi kugira ngo tugende tureba n'abantu ndetse basenga ese bimeze bite mu matorero n'amadini bihagaze gute najya ngo rero wibwira abakurikiye Umavu TV online muri kano kanya ubasuhuze unabibwire mu buryo burenze ku byo mvuze amazina yawe nayavuze ariko ushobora kubabwira n'ibindi ukora n'ibindi bitandukanye ya murakoze nk'uko bivuze amazina ni Reverend Rwema Fidel Ninzi ndi umugaragu w'Imana nyoboye umuryango Cross the King Network rero Imana iguhe umugisha Umubavu TV turabakunda dukunda ibitekerezo byanyu Imana ibahe umugisha murakoze cyane rero ngira ngo abadukurikiye mwumvishe uwo tugiye kuganira nagira ngo niba hari n'ibibazo muza kumubaza muze kujya muri comment mubishyiremo ibibazo mushaka kumubaza hanyuma ubutaha azashobora kuzabiheraho abisubiza bikagenda neza cyane hanyuma nagira ngo utubwire mu itorero ryanyu ibi bihe turimo bya covid ntabwo ari ibihe byoroshye ni ibihe byagoranye cyane ariko amatorero yose afite ingamba yagiye afata nubwo
ugiye kutubwira uratubwira ibigebanye n'uyu muryango wawe uyoboye ese mwafashe izihe ngamba mu kugira ngo muhangane n'iki kibazo nibi kimwanahuye nabyo byababogamiye cyane ya urakoze ngira ngo iki cyorezo ni cyorezo gihangayikishije isi kugeza uyu munsi urabona ko ni cyorezo kigoye isi abahanga abanyabwenge abakomeye ndetse n'abayobozi b'isi barahangayitse kubwo iki cyorezo rero natwe nkabizera nkabihaye imana ntabwo dushobora kubusanya nabo donko ikintu kiri iki tubatubwira kwirinda tukarinda abantu tukarinda bo tuyobora tukarinda itorero ndetse nicyo batubwira nk'ubuyobozi baratubwira bati iyo wirinze uburinze na mugenzi wawe iyo urinze urugo rwawe uburinze n'abaturanyi bawe donko natwe icyo twashishikarije nk'itorero nk'abadukurikiye nk'abatuyoboka tubabwira kwirinda ndetse bakirinda bya bindi byose ministeri y'ubuzima yivuga natwe nibyo tubabwira tukababwira gukaraba intoki nkuko babivuga tukababwira kwirinda ingendo zitateganyijwe ariko twebwe nk'abizera hara kandi dushyiraho leta idashyiraho ko gusenga donc ako kantu rero tugashyiraho kuko tuzi ko nta cyorezo icyari cyo cyose imana idashobora gukiza ibyo turabihamya ariko noneho uyu munsi turimo turasenga turimo turingiga nk'itorero uruhare rwacu duhagaze turimo gusenga tubwira imana ngo mana ni wowe gukoresha bari abahanga hari abantu babyigiye barimo bazi uburyo bwo gushakisha inkingo bwo kugira gute abo tumanitse amaboko ku bwabo rero tukanavuga tukanirinda tukanirinda ngendo zitateguwe ngendo zutateganyije ukavuga uti rireka nzirinde kubwo kwirinda rero ntabwo twagiye kure nk'itorero ngo tuvuge ngo tugiye kure ngo natwe tuvuge ibya oya uyu munsi icyo turimo nukugira gute nugushishikariza abanyarwanda nugushishikariza isi yose ko iki cyorezo ni kibi iki cyorezo ni kibi nta muti nta rukingo ruraboneka rero nimukomeze twirinde ntabwo twarengaho ngo tujye guterana mu materaniro ahubwo tukomeje gukurikiza ibyo leta itubwira igihe izatubwira iti abanyamatorero banyamadini dore uburenganzira go ahead nimukomeze ibyo mukora tuzashima imana hanyuma wenda turebe ku buryo kubigenewe n'ubukungu iki cyorezo urabona ko cyaje hanyuma abantu bagahagarika imirimo ibikorwa bigahagarara ibyo abantu bakuragaho imirimo ya buri munsi byarahagaze ariko nk'itorero hari uko mwabibonye ese murabona ibi bintu bizapfa kuva mu bantu gusa byo mu buryo bworoshye ya byo iyo tuvuze iyo iki cyorezo kikiza donc ubukungu bwarashegajeze ubukungu bwarashegajeze bwagize imbogamizi ari ntabwo byageze gukure gusa kubacuruzi ahubwo natwe nabihaye imana byatugezeho uyu munsi twarahungabanye uyu munsi umusaruro itorero ryinjizaga uyu munsi turimo turawuha abakristo turimo turakora kuri cya kindi cyo dufite tukajya abakristo tukagifashisha abakristo bakenye turi muri ya gahunda ya leta yashyizeho yo gufasha abantu natwe leta irimo iratanga ibishyimbo igatanga ibigori igatanga kawunga natwe nk'itorero hari uruhare rwacu byo rero by'ubukungu ubukungu bwaranyeganyeze isi yose si u Rwanda si itorero gusa ni isi yose amabanki yaranyeganyeze isi yose rero ndumva ibyo uvuga ngo bizava mu bakristo abakristo bo ntibazibagirwa iki cyorezo kizaba mu mateka abakristo bazajya bavuga bati hari icyorezo cyabayeho hari icyorezo cyaje kishegesha ubukungu hari icyorezo cyaze gituma abana batiga umwaka ubimfabusa kuba ari abari bagiye kurangiza ari abari bageze gute donc umwaka upfa ubusa icyo rero ibi bintu ngira ngo nabwo bwa mbere bibaye mu mateka y'isi nibwo bibaye hanyuma pase ariko nubwo dubona iki cyorezo cyiza cyaje kikanakora ku buzima bw'abaturage bakanahura n'ubukene n'iki byose bikiyongera n'ubusanzwe Afurika isanzwe ifite ikibazo cy'ubukene iki kintu nk'abanyetorero nk'abapasiteri mukibona gute mubona gihari cyangwa ni bya bindi byo kwitakisha nyamara dufite uko tubayeho ya ntabwo ari na Afurika gusa wenda twe kuvuga na Afurika naha turi ubukene burahari
naha turi ubukene burahari Afrika irahari muri East Africa ubukene burahari buragaragara biragaragara imibare irabyerekana ikagaragaza ubukene natwe mu matorero dufite ibyo tugenda tureba tukareba ndetse no mu matorero dufitemo za departements zishinzwe abakene tuba tuzi ngo uyu muntu abayeho kuri uru rwego natwe tuba tubizi Afrika rero ifite icyo kibazo kinayihangayikishije uyu munsi gitumye ikikomeje no kuba mu bubata bumeze nka bwa bundi bwa cyagihe bwa bw'ubukoroni uyu munsi Afrika ihanga icyo kibazo cy'ubukene gitumye zimwe mu ntego Afrika ifite zitagerwaho zitumye bimwe mu bihugu intego zifite cyangwa se biroto bafite batabigira kubera ubukene usanga buri muntu wese reka duhere na hano muri Afrika usanga umunyafrika na handi ku isi turabona umugabane ufite impunzi nyinshi umugabane wa Afrika. Donc urabona umunyafrika arava hano akazamuka tereka nje ngiburayi reka ngende nje muri America reka ngende nje muri Australia reka ngende nje muri Asia nje gushakisha imibereho ni abantu benshi bahindutse impunzi kubera ubukene rero ni nacyo dushishikariza ibihugu byacu abayobozi bacu kugira ngo badufashe guhangana n'iki kintu cy'ubukene kuko ubukene butuma umuntu adakunda igihugu ubukene butuma umuntu yiyanga ubukene butuma umuntu yiyahura ubukene butuma umuntu abikihebe ubukene ni ikintu kibi ubukene butuma umuntu adakunda itorero adakunda idini adakunda imiryango y'iminyemerera barizwamo akavuga ati no ubukene naburaye ntabwo njya guterana ntabwo njya guhimbaza ndetse no kwisho ubukene bukurura mu buryo bw'ubwenge umuntu akavuga ati ntabwo kubera ubukene ndiga nzagire ntindiga nzabiki ndiga nzagire gute donc icyo kintu ni ikintu tugomba guhagurukira ubukene nkatwe rero nk'uruhare rw'itorero urabizi ko leta gusa ifite abafatanyabikorwa natwe nk'itorero icyo dukora turagenda tukavuga duti ariko se tukaba nk'abavugizi tukaba nk'abavugizi bavugira bari abo tuyobora tukaba nk'abavugizi bayobora iriya miryango yo duhagarariye tukaba abavugizi tukavuga duti nyamuneka tukagenda tugatakamba tugatakambira tugakomanga tukareba ko hari aho byakinguka tukugira ngo dufashe bari abantu uyu munsi twarabitangiye kuri The King Network dufite abo twigisha ama machine dufite abo tugenda dufasha kugira ngo turebe ko ba bantu bava mu burongo uriya murongo ubukene rero Afrika abayobozi bacu bamu tuyobora turabona AU African Union intego zanyu ntabwo mushobora kuzigeraho tukibona abakene tukibona abantu bicwa n'ubukene tukibona abantu bicwa na malaria tukibona abantu bicwa na bwaki by the way leta yacu iravuga ngo yaciye ibyo ngibyo abana bakirwara ubutabere ndetse turabibona turabyumva ariko noneho nubwo bitari cyane ariko haraho bikiri nubwo bitari ba bantu batakigira gute barahari hariya ku ndege abantu bari ku ndege bariya abantu ikintu kibi bagikora umuntu uri ku ndege ikintu kibi yagikora abo bantu rero muhagurukiye mubareberere mubarebe turabinginze iyo tuje ku Mubavu TV tuzi ko yumvwa n'abantu benshi yumvwa buri muntu wese mu mwanya wayirimo yaba umuyobozi arayireba ndabizi donc nimudufashe tujye mu ijwi rimwe tugende muri bwa bumwe bwacu bw'abanyarwanda bwo dufite duhagurukire hamwe kurwanya ikintu cyitwa ubukene ariko hari n'ikindi nk'itorero ibiyobyabwenge ndetse n'ikintu cyitwa ubusambanyi kobwa akiyambura ubwangavu akiyambura ubwari akiyambura iki akajya hariya kuri street akicuruza akitunda akigurisha ku muhanda kubera iki ubukene haravuga ati reka mbashe kugira icyo mbona mbashe kugira uwo ntunga mbashe umurya iyo turebye hariya za marine hariya tukareba bariya abana bo mu muhanda street guys tukareba bariya abana bo ku muhanda tubasa hari uwo tuganira hari ubwo tugenda tukabasanga kuko turabakozi b'Imana ntabwo ushobora kureba umwana w'u Rwanda ari hariya mu kiraro ari hariya ku muhanda ari hariya ku bar arimo kureba umuntu amubwira ati mpa kantu mbashe kurya mpirindazi uganira nawe ugerageza ukicarana nuko amubaza uti niki cyabiguteye umwana w'imyaka 8 imyaka 10 ari hari yarara mu rutindo banyarwanda kazi ndagira ngo turushe
turushaho gukunda igihugu cyacu turushaho gusigasira bwa bumwe bwacu wa muco wacu wo gukunda igihugu kuri buriya mwana wucaho buriya afite ibintu byamubabaje harabo tuganirukamo akakubwira ati njewe iwacu navuye mu ishuri kuko navaga ku ishuri nka buri cyo ndya turashima imana ko hari programu zimwe na zimwe tugenda tubona zo gufasha abo bana bakabasha kuba babona icyo kurya ariko noneho ntabwo ari bose ntabwo ari bose byagezweho bagezweho turagira ngo rero tubasabe kugira ngo ijwi ryacu rigere kure tubashe iki kintu cyo guhanga udushya batubwiye cyo tugerageze turebe ariko kandi abanyarwanda abanyafurika dukundane ubukene butuma abantu badakundana nta rukundo umuntu nakubwiye kuririya kuko ubukene icyo butanga butera arako tubona indaya nyinshi indaya kubona indaya hariya ku muhanda nkubera iki nuko ubukene arimo ari babyita kuyiyayi ari arayiyayiya arimo arashakisha arimo aravuga ati mbona icyo ngaburira bari umuntu banje mbona icyo ngaburira ba bene data bene mama wenda ndi mfubyi ntacyo mfite reka ngende ngerageze kureba ko uko nabatunga ndashaka rero mbabwire ubukene Afurika niduhaguruke Afurika niduhaguruke turebe kure turwanye iki kintu tugihagurukire tubijwe rimwe rirwanye ubukene ntabwo tuzagira ntabwo tuzabona abantu bakunda igihugu basho baburaye ntabwo tuzababona ntabwo tuzabona abantu bakunda igihugu bagize guteze yaraye hariya ku muhanda yaraye ku muhanda imbeho imwica hoya niduhaguruke ibiyo byabwenge abenshi ndavuga ati ni jana cyangwa se ni nubuntu bari bafite ubutimu ababinywa akavuga ati mfite bashuti banje wenda bakabonye reka ngendenwe akidoroga kugira ngo abone uko asinzira akidoroga kugira ngo abone uko asa ngo yirengagize ngo ni imijunjamo imagine ngo imijunjamo ngo wampaye ku mijunjamo niko babyita cyangwa se ukumva ngo ni ugutarasa ubukene butuma umuntu atarasa atumutwe agatumutwe agatarasa ukabona hari abantu ujye ubona ukabona bafashe umuhanda ukabona aragiye yavuye hano Kigali aragiye Muhanga aragiye mu Gahura ati ndimo gutarasa wangu gutarasa ni ukubera iki nuko yabuze icyo akora none hakorwa iki nkamwe watubwira uruhare rw'amatorero murimo kugerageza gukusanya abantu mukabigisha imashini mukagira gute mukareba uburyo mugenda mubafasha kugira ngo nabo bivane muri ubwo bukene kandi muravuga muti bugira ingaruka ntabwo umuntu ashobora kuba ari umukene ngo akunde igihugu nta kintu umuntu w'umukene atakora hakorwa iki ngira ngo ijwi ryanjye ryo naritanze ari kuba kubihaya imana nkuko tuhagaze ari ndetse no ku bandi nabayobozi ndazi ko abo mbwira barumva donc ni duhaguruke twohereza abantu gukora twohereza abantu isho ntabwo uyu munsi uzavuga ngo igihugu cyorohereza ishoramari uyu munsi umunyarwanda iyo muganira akubwira ati ishoramari boroheje ni irihe ni irihe baryorohereje umuntu from Turkey from Asia from Australia from America from Europe ariko twebwe ntacyo dufite niba uyu munsi umuntu avuga ati ka kapitale ko mfite ni gatoya reka nkakoreshe mbashe kugira icyo ngeraho uyu munsi tukabona abantu baramwirukankana panda gare ziramwirukankana ntabwo tuzagira amagereza yuzuyemo abantu icyo gihe umuntu niba agatoya ko afite niba yabasha gutunda amazi nk'aya niba yabasha kugurisha akavuga atako gakarito ndakazunguza ariko mbeho urumvishije mureka akore habwo kumukira muri mu modoka hariya ngo umutware ngo aranduze umugi mubwira uti niba urunyoye ayo mazi akaga gacupa agenda agashyira hariya munuza muri pupere ariko umureke akore niba ari umuneke agurisha urumvishije nta mureke agenda gucuruze atunga umwana icyo gihe azabafashije leta icyo gihe azabafashije itorero urumvishije kugira ngo tugere ku nzozi zo dufite kugira ngo tuzagere ku ntego igihugu gifite nziza zo kubona umunyarwanda atagihangayitse atakiriho ahangayitse nuko tureka abantu tukoroshya hari ibintu bikwiye koroha mu gihugu hari ibintu bikwiye koroha umunyarwanda akabona akavuga ati iki kiranyorohe nange reka ngerageze tuzabona abantu benshi bahunga tuzabona abantu benshi bagira gute kubera hazavuga ati njyewe icyo mfite ntabwo kinyemerera gukorera muri kiriya gihugu baremerera bafite miliyari 1 billion ntibaze
tuzabona abanyarwanda bahunza igihugu tubona abanyamahanga cyakora bagikunze Pastor reka tugaruka kuri iki kintu hari icyegeranyo cyakozwe n'umuryango witwa House Freedom House n'umuryango w'abanyamerika maze imyaka 40 ukora ubwo bushakashatsi wagarutse ku bihugu byigize isi ukora mu bihugu 195 bigize isi yose nkuvuga ngo buri gihugu ugenda ujyamo ukareba uburyo bwo kubahiriza demokarasi wenda nko ku sindi bukujyane mu bya politike ngiye kukubaza ibigendanye n'amatorero urakoze cyane hari amatorero bavuga ko uwo muryango uvuga ko leta yafunze insengero ibyo biragaragara ibihumbi 8 mu mwaka washize zafunzwe ariko ngo yari igamije kugira ngo yinjire mu matorero niko ubivuga uratomoroka bivuga ngo kwari kugira ngo ubone ukuntu kontorora iyobokamana namwe niko mubibona mubona ariyo mpamvu yaba yaratumye insengero zinafungwa cyangwa se mu gufungwa insengero hari icyo mubona byabangamiyeho abantu basengaga ya urakoze wenda reka mvuge ariko nanone ndavuga ku ruhare rwanjye uko mbyumva simvugira amatorero kuko mu matorero yo agiye afite amaforum agiye abarizwamo ariko iyo gufunga kw'amatorero nacyo buriya cyabangamiye ubukungu bw'igihugu nubwo kuri koti imwe bashobora kuvuga ngo wenda ahangaha ngo twagize icyo dukemura twakemuye ibintu by'akajagari uyu munsi sinibaza ko amabare ari mu gihugu amatorero yafunzwe ayarusha umbwinshi urumvishije donc ikintu itorero rimara reka tubanze tureba akamaro k'itorero itorero rivura imitima rivura roho itorero ritanga ibyiringiro kuri wa muntu wabuze ibyiringiro kuri wa muntu waraye mu rugo rwe yabuze amahoro yaraye afite ibibazo mema afite n'ideni rya banki aravuga atari ko nabuze amahoro nabuze amahoro hari ibyo ndambiwe hari ibyo ngize gute reka ngende nce mu itorero urumvishije kuriya nko kwitanga kaza karambara ati ndananiwe nabuze amahoro mu buryo bw'umwuka itorero rifite icyo rimufasha idini rifite icyo rimufasha rifite kumubwira rifite amagambo yo abashumba imana yabahaye cyangwa se ari hariya mu rusengero cyangwa mu musigiti cyangwa muri kiliziya ayo magambo aromora yo muri nguma urumvishije uyu munsi kuki se tubona kuki tubona komisiyo y'igihugu y'umwe n'ubwiyunge iyoborwa n'umubishop y'umwe n'ubwiyunge nukubera ko babona hari ibintu abantu badashoboye hari ibintu umuntu runaka adashoboye ariko bishop runaka ijwi rye rifite ukundi kuntu imana yari isize rifite ukundi kuntu imana yari haye kumva afite imvugo avuga ituma abantu bagira gute bamugana bamuyoboka uyu munsi leta ikorana n'amatorero kubera iki kuko hari ibyo padiri avuga bikumvikana bikihuta hari ibyo musenyeri avuga bikihuta hari ibyo pastor avuga bikihuta kugira ku bantu kubera ko bafite uburyo bamwizeye bafite uburyo kibamwe imana yamubahayemo bafite uburyo bamwiyumviramo donc rero iyo tuvuze gufunga kw'amatorero ntabwo numva nubwo bavuga kajagari bakavuga bati harimo kajagari harimo iki n'iki erega ririya torero umuntu yari yafunguye ririya torero umuntu yari yafunguye gufungura itorero ntabwo ari ikintu cyoroshye ntabwo uzana umuntu muri saro mu nzu ngongo n'itorero ujya gukodesha urusengero ujya hari ibintu bigurwa hari materiyeri zigurwa uriya muntu hari n'igihe aba yaragiye no muri banki uriya muntu mbwira umuntu yaje agafungira itorero yaragiye muri banki akayiguzamo miliyoni 20 agapoteka inzu ye kugira ngo afashe arebe uko urusengero yarutunganya inzu y'Imana ise neza ukarifunga nk'uwo muntu urumva ama muri we wenda nubwo umubaje w'intima tayiringanyije cyangwa se tutabasha kure ngo ikintu Imana yaduhishe kureba mu mutima w'umuntu nk'uriya muntu ugiye ukamureba mu mutima ugasanga ibintu arimo gutekereza ntabwo ari byiza arahangayitse inzu ye wenda yaragurishijwe hari ikintu kiba banyarwanda kazi abatuyobora dukunda igihugu umukristo udakunda igihugu uwo ntabwo kristo bwe mbona ahubwo turagira ngo tubabwire hari imyanzuro ikwiye kugifatwa ikabanza ikigwaho apana kuvuga ikintu mu gitondo kikazinduka gishyirwa mu bikorwa hari ikintu kikwiye kujya tubone debate zirimo kukuga ku meza y'ibiganiro abantu barimo kuganira ku kintu runaka tubone inteko ishinga amategeko irimo kuganira ku itegeko runaka tubone
tubone ba abadepite twatoye twitoriye twahisemo tubone bari hariya mu nteko bari mu kudukorera bari mu kudukorera ntabwo bicaye hariya kugira ngo bari hariya gukorera u Rwanda bari hariya gukorera abanyarwanda bari hariya gukorera ntabwo rero ari ukugenda muri V8 gusa Range Rover TXR no uri hariya mu nteko kugira ngo ureberere umunyarwanda urumvishije ntabwo itegeko abanyarwanda benshi ntabwo basibye amategeko ntabwo dufi ntabwo bafite ubushishozi bungana ku mategeko ariko nkamwe muri hariya mu nteko mudutorera amategeko ni mugende murebe mutariko iki kintu kiri ni magenzi kirihutirwa cyangwa se turebe uburyo kitugitwara icyo nicyo tuzaba mu gihugu dufite tuvuga ngo buri munyarwanda wese ni igihugu nifuza kubamo nifuza kuraga u Rwanda rwejo nkuko dufite leta ibivuga ngo turwa dukorere igihugu duharanire kugira igihugu tuzaraga badukomokaho urakoze cyane birumvikana ko ari ikintu kitabanejeje ariko hari n'uburyo uvuze uti cyakagombye gukorwa bikanatekerezwaho bikashyirwa ku murongo abantu bakabanza bakanabiganiraho bakagira niki kibura kugira ngo abantu babiganireho urashaka kuvuga hehe donc mu gisubizo warumpaye uvuze uravuze uti navuze mu nteko muri parliament hari ya Kacyiru ni Kacyiru ni kimihurura yego bakwiye kwicara bakajya bavuga batari ko iki kintu kije urumvishije iki kintu kimeze gitya tubigenze gute hari ingero nyinshi rega hari ingero nyinshi twigeze kubona igitekerezo cyaturutse kuri nyakubaha perezida wa Repubulika cyo guca amavuta arimo mukorogo niba ari yo mukorogo mu gitondo bwakiye tubona abantu bari mu maduka igitekerezo nyakubaha perezida wa Repubulika yatugejejeho kandi noneho atweretse n'ububi bwacyo aratwigishije uriya ni mwarimu aratwigishije ate iki kintu ntabwo ari cyiza none mu gitondo ukazinduka kabone abantu bagiye mu maduka y'umuntu umuntu waranguye iduka rye rifite miliyoni 50 izo miliyoni 50 ntazahabu dufite umuntu yacukuye ngo ayigereho ashora ayo mafaranga ni buri banke yagiye ukabona agiye hari yazanya amafaranga ukabona mu gitondo imodoka irapakiye ntabwo mpamya ko perezida wa Repubulika ariko ari kirangi n'abari ko bagishaka wenda sinzi niba makuru amugeraho urumvishije icyo rero nacyo ni kibanza cyicarwe kiganirwe cyangwa se abantu babwire batari ko hari amezi hari umwaka uyu n'uyu tugire gutya turebe iki kintu ntabwo cyemewe natwe ntabwo dushaka natwe ntabwo tubikunda by the way nk'abashumba ari amavuta tukuza umuntu ahindura uruhu ntabwo tuyemera yica uruhu yica yanabangamira ninuza n'imiterere y'umuntu urumvishije ntabwo tubisha rero icyo nshaka kuvuga abantu nibicari hariya baganire nteko ishinga amategeko ibereho kutuganiriza kutuvugira bavuge bati ariko iki kintu iki n'iki kintu n'ikigere gutya nibashaka bakore na za debate tugende muri nuza mu nteko ishinga amategeko tugende tuganire hariya buri muntu wese ahisanga bati tugiye gukora iki ngiki twagira ngo twumve uruhare rwa buri munyarwanda hari igihe kigeze gukorwa icyo kintu abantu bajyayo ariko icyo nicyo gitanga umusaruro kugira ngo twuba erige iki gihugu kucyubaka ntabwo kizubakwa n'umuntu umwe si babiri si batatu ntabwo ari ingabo ntabwo ari police ntabwo ari guverinoma n'umunyarwanda afite uruhare mu kubaka igihugu yifuza urumvishije afite uruhare n'itorero natwe nk'abanyamadini dufite uruhare mu kubaka igihugu cyacu yimutse turabona amatorero afite amashuri kubaza na uburezi harimo arashyigikira guverinoma arashyigikira leta kuba irimo kubaka amavuriro arashyigikira leta nibareke buri muntu wese agire uruhare agire n'ijwi ijwi rye ryumvikane apana kuba yavuga ngo umuntu amucecekeshe ngo ceceka amere nk'ugukandagiye no ntabwo ari byo byubaka igihugu hanyuma nk'ubu uramutse uhuye na perezida wa Repubulika y'u Rwanda wamubwira iki wamusaba iki ibyo kumusaba byo ni byinshi ibyo kumusaba ni byinshi wenda imana nizampa n'umugisha yabikora hari ibyo kumusaba byabaho tujya tubona aho yagiye hari ibikemuka kabona umuntu afite urubanza rwananiranye rwananiye inkiko cyangwa se abantu bananiwe kumvikana ukabona urwo rubanza ruracyemutse hari ibyo namusaba ariko ntabwo ndi bubitangarize hano nka bike wenda tubwire nka bibiri icya mbere ireme ry'uburezi icya kabiri icyo nacyo
reka habeho uruhare rwa politiki mu gukemura ibibazo by'abanyarwanda tubibone tubone uruhare rwa politiki mu gukemura ibibazo by'abanyarwanda mu buhe buryo bwo ntabwo ndi bugusobanure cyane ariko nje hano naje nk'umukozi w'Imana ariko hari ibyo nasaba eh murakoze hanyuma pase wenda dukomeze turebere hamwe ni impamvu ki kuko n'u Rwanda rurimo ruri mu bihugu bifite impunzi nyinshi ubwo ndashaka ku generalize muri Afrika nubwo twakivuze hariko tudufocusinge none tuvuge ku mpunzi kubera iki ibi bihugu bya Afrika bikunda kugira impunzi nyinshi bihunga zihunga ibihugu byazo bijya Burayi tutabona abantu bava mu Burayi cyangwa muri Amerika tuvuge ngo bahungiye hano mu Rwanda wenda n'urugero tuvuge ngo nda mu Rwanda hano hari abanyamerika bananiwe kubana neza na Trump cyangwa n'ubutegetsi bwa Trump barasaba ko bahungishirizwa mu Rwanda n'urugero beka nkubwire ntanahereye kuri komantari zizakurikira iki kiganiro ntanze zizakwereka umunyafurika uwo ari we muza nta kintu kibi mvuze nta n'icyo binsabye nta n'ikibi nifuza kuvuga ariko uzabure hariho bazantuka harimo ndabiza bazashima hariho ariko ntihazabura mu mwe vuga ati akagusiga umwanda urumvishije nshatse kuvuga iki abanyafurika ntabwo dukundana umunyafurika wakize wabonye miliyari abafite murumuna w'urwaye amavunja umunyafurika wagenze muri vewiti mushikiwe cyangwa abishwa be bicirwa isazi mu birombe by'imicanga birirwa bikoreye isafuriya bari y'ibigori bari ku mutwe bazunguza kandi nyirarume se wabo ari hariya munuzi muri VA itari muri ari atuye muri karitsiye zikomeye zebeyi ari hariya icyo nshatse kuvuga ni iki Afrika kugira ngo tubone uwo mubare uzamuka ugenda ujya mu majyaruguru y'Iburasirazuba ujya mu Iburengerazuba ni ukuvuga ikintu kizadufasha kugira Afrika idafite impunzi reka dukundane reka tubone abatuyobora bakunda abo bayobora Bibiliya ikivuga ivuga ku mushumba uwitangira intama akaba yanazipfira reka bari ko n'umuyobozi uyobora igihugu kimwe muri Afrika bibiri muna bitatu bita icumi nk'uko ari 50 ngira ngo na bine cyangwa se Sudani yacitsemo kabiri wenda ni 55 reka tubone abo bayobozi bashyize hamwe ku gukunda abo bayobora bakabarwanirira tubone umuyobozi amanuke agenda yasange abayobora tubone ubuyobozi ibihugu biha amahirwe angana kuri buri muntu wese urumvishije turabona abazungu bafite uko babayeho muzungu icyo iyo yubatse izina ntabwo yubaka izina rye yubaka izina ry'umuryango Trump iyo urebye amateka ye ngo usanga niko mbyumva ni Trump ni usanga n'izina ry'umuryango ntabwo ari izina rye cyane urumvishije buriya mu gisekuru cyo harimo nabakoze runo ruganda rukora ketchup fora eh naba kire ubona ni izina ry'umuryango donc ivuze Trump nubwo ataruriya Donald uri ku buyobozi ariko nuriya uwo mu muryango ni tara uvuze ariko uyu munsi Afrika umuntu arakira ku giti kize inyuguti yatwe muri Afrika yarabuze haboneka iyanjye haboneka kwikunda selfish umuntu akikunda umuntu akihimbaza umuntu akumva ko ari wibye byakwemerwa umuntu akumva ko ibyo ari we byakundwa meme no mu matorero niko biri ugasanga umuntu itorero rya nyararwanira itorero nkaho ari we nkaho ijuru ari irye urumvishije tugira abantu bakunda n'abapastoro ndababwira mufite uruhare mu kubaka Afurika turashima Imana kubwa bamwe bagenda bagaragaza ibitekerezo bagategura amakonseri n'ibiterane byo kuzamura Afurika byo kuvuga kuri Afurika ayo matorero amwe namwe arahari za Afurika haguruka Afurika zina ibiki harama amanama amwe namwe tujya twitabira tugasanga aravugirwamo uburyo cy'ibibazo bya Afurika byakemuka itorero rikagira uruhare mu gukemura ibibazo bya Afurika rero tubona nabikubwiye umuntu yifuza kubaka more kubaka tawa ariko bavandimwe bi akaba batazi gusoma
bakaba barwara amavunja bakaba bari hariya muri za nyakatsi leta akaba ari yivunika kujya kububakira dufite ubuhamya ukabona umwana arabaho umuntu akamubwira atari ko kwasuko wanyu ukumva ahubwo akumva ko se wabaho yaca yahanyuza umuriro nyirarumaho yaca yahanyuza umuriro nyirasengeho yaca yahanyuza umuriro kubera iki yari kunze urumvishije abakiri uzamubona yo bakahariya muri Kigali hano muri Kigali mu makaritsi yakome ariko iwabo kwivubuko nta kintu yahakoze nta kintu yahamaze kuba runaka uri umukire runaka uvuka muri karitsiye runaka ukaba nibura nta nibiti 20 by'amapoto y'amashanyarazi watwaye nkubwo ubukire bwawe bumaze iki imana yabukwatsi kabuhabandi kumugenda ubakanga ugiye gutabara cyangwa ugiye mu makwe ngo agiye mu modoka gitangaza nta umuhanda uriyo tukabona abana nkuriya w'ikarongi warimo kurwana akora umuhanda wowe uri aho ngaho gusuka agenda n'imodoka yawe igashaya bagasunika bakagira gute uruhare rwawe n'urushye amashuri reka mbabwire tujye dukoma n'urusyo dukome n'ingasire reka tubone amashuri nibura nk'abakire runaka bavuka hana abantu bafite imari runaka bashyizeho ikigo bavuga bati ni ikigo cy'uburezi ni ikigo gifasha abantu ibi nibi cy'imyidagaduro bagishireho bavuga bati tugishyizeho twagishyize ibunaka tukeguriye leta tukeguriye akarere tukeguriye umurenge nibagende bagire gute urwo n'uruhare rwawe mu iterambere Afurika rero kugira ngo uyu mubare uzacike nuko tuzabona ibihugu nabikubwiye bifite ubuyobozi buringaniza buri wese umuntu agahabwa akazi ntabwo umuntu nibavuga ngo ndi lisansiye akaba nta kazi afite akaba yaradepoje imyaka ingaha depoze akazi itangwa ry'akazi nubwo dufite za komisiyo zishinzwe kureba kugenzura ubwo imirimo itangwa ariko uyu munsi aracyaboneka ruswa ku mitangire y'akazi abo ngabo babangamira iterambere ry'igihugu abo ngabo batuma umuntu avuga ati ah kagenda kagwa mu nyanja hariya Afurika dufite agahinda kubona umunsi yashize twajyaga tubona korona itaraza twajyaga tubona twareba amakuru twareba abanyafurika baguye mu nyanja itukura mwabayobozi mw'Imana izababaza bari abanyafurika baguye mu nyanja mwabayobozi mw'abanyamatorero mw'Imana izabibabaza ukabona umuntu inuza yose iraguye ubwato buraguye abantu ibihumbi abantu 100 baguye mu nyanja mafarari y'ibiki hari ikintu Imana yabaduhaye Imana yaguhaye yakugize umushumba yakugize umuyobozi kugira ngo ukunde uyobora nkuko Bible ivuga Bibiliya ivuga ngo nkuko Kristo yitangira itorero rye akanaryitangira akanaripfira nkuko pase tuti kuganira ku bintu bitandukanye kandi tunagushimira cyane umusanzu wawe wo kudutsa kugira ngo n'abadukurikira babashe kumva ijambo ry'Imana kandi ijambo ry'Imana ni ukuri kandi ukuri niko kuzatubatura niko Bibiliya ivuga kandi ukuri ni Kristo ibyo rero bizatubatura hanyuma ahangaha navuga nti ni kimwe bwe nk'abashumba nk'abapasiteri muri gukora cyangwa se ni kimwe igisha abakristo kugira ngo iyo mico yose twagiye tuvuga ya egoyizime kwikunda ibyo byo kuvuga buti niba nkize ubwo nyine birarangiye ugasanga ni njyewe ugasanga ahubwo abantu bibakuyemo no gukunda igihugu bitumye banagihunga baragiye twagiye tubibona muri Afurika abantu bagwa mu nyanja bagenda bapfa bandi bashyirwa ahantu mu kato bamwe bo no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika uzi ko Trump yashyizeho urukuta ngo be kwinjira nubwo ari aba Mexique ariko biratubirebera byose muri angle yo guhunga aho bakomoka nubwo twareba muri Afurika twareba no mu buryo bwagutse noneho watubwira dusoza niki twakora nk'inama yawe ni iyi icyo nababwiye icya mbere icyo bidusaba nk'itorero reka habe tubone itorero rishyize hamwe nkuko Bibiliya itubwira ngo turi umubiri wa Kristo ariko turi ingingo zitandukanye ziwugize dushyire hamwe uyu munsi niba tubona itorero erega ikibazo dufite ni iki kubona itorero uyu munsi leta turakurikiza ibyo leta yego ni byiza mu buyobozi bwacu ariko uyu munsi ubundi itorero ryiza itorero uruhare rwaryo rwakagombye no tukajya tubona n'inyandiko zagiye kuri leta
zaje muri pariroma zaba pastor z'amadini runaka yagiye ati oya hari ikintu kimwe kigeze gukorwa hari ikintu twigeze kumva cyo gukuramo inda tubona aba pastor cyakora barahagurutse baragenda bati nyamuneka nyamuneka barakomanga barako baringinga bati oya reka tubone nitorero si hano mu Rwanda gusa mvuga n'umuntu wese wumva ururimi rw'Rwanda rw'ikinyarwanda reka abashe kuba yakumva aba pastor niba hari igihe tuzajya dukoresha n'indi mizindi wenda kugira ngo nabantu tunagaragaze n'ibitekerezo n'abandi bantu bo hanze mu bindi bihugu bumvireho bya Afrika nitubone abashumba bavuga bandika bakavuga bati iri tegeko rya dutorewe natwe kuba Kristo bacu bo tuyobora ntabwo turyemera ntabwo turyemera turagira ngo risubire hariya mu nteko risubirwemo yabaga imana nda duhaga n'umugisha tukabona n'abapastor gusa abapastor barahunga politique urumvishije tukabona nibura n'umupastor uri hariya mu nteko kandi ba Daniel barayikoraga barayikoze n'uyu munsi president wa ni wa Malawi nuza cyakwera yari umupastor wa Assemblies of God urumvishije tubona abapastor bagiye hariya mu nteko tubarimo bavuga bati tubona abapastor bashinzwe ibigo runaka bya leta nabo batanga ijambo noneho batari kuri nuza yitorero noneho batanga inuza nk'abanyepolitike cyangwa se nk'abakozi ba leta nabo batanga ibitekerezo cyangwa akantu nakugakomozeho kuko kaje muri cyakigenda nakubwiye cy'uko habayeho kuba ko hari itegeko ryajyaho ryemerera umupastor kubikora ya afite lisansi icyo uwo muryango ushinja u Rwanda ko ari uburyo bwo ku iyo tugeze ku myemerere na leta idukundira igira aho igarukira ku myemerere ni byiza barimo barisansiye meme n'abadogiteri ariko ntabwo ku myemerere uzajya kuvuga ngo umuntu umuhamagaro ntabwo uza ngo kuko umuntu yize amashuri runaka cyakora umuntu ashobora kwihugura ntabwo umuhamagaro uzabaho uza ku muntu ngo kuko avuka muri famille royale avuka muri famille aisée avuka muri muryango hariya avuka no na Dawidi waragiye nta muri uri hariya mu kitumva ingoma hariya Imana yaramuzamuye God can lift someone from nothing to something from zero to hero from victim to champion Imana ishobora kugukura aho hantu ishobora kukuzamura ugatumbagira ikagushyira hari n'umuntu wari wese cyari cyo ntabwo ushobora kuvuga ngo narakigiye naragikoreye narakirwani no umuntu abicyari cyo agitewe n'Imana rero ibyo byo kuvuga ngo mu ngoma torero ngo umuntu azabe lisansiye ngo abe kugira gute ibyo ngibyo koko tuzasanga dufite amanota atugaya amanota adashimishije kubera umuntu hari ibyo erega itorero iyo tusomye ibyegeranyo bimwe na bimwe kuri Amerika tubona itorero rifite umumaro ukomeye ku bukungu bwa Amerika ibyo birahari biranditse izo rikodi zirahari ziragaragara rero ni itorero niba umuntu ashinze itorero nubwo ari umuryango ushingiye ku myemerere ariko hari n'abahakazi ariko nawe urugo rwe rubaho ni nko kuvuga ngo afate amafaranga agenda ajye gucuruza hariya uyu munsi buri mukristo buri nako buri mushumba buri mu evangelist runaka buri bafashe bagafunga itorero rye uyu munsi najya mu bucuruzi hariya ntabwo tuzabona baguzi bagura ibyo bintu byose kuko ni benshi rero ni bareke buri muntu wese akore erega gukunda igihugu bivuga iki ugikunda kuko ufite nawe icyo kikorohereza urumvishije gukunda igihugu kwakundi ntabwo uzabukorera mu gihugu ufite miki ngo wifuze ko kibamo intambara uzagisengera ufite mabana uyu munsi umubare tubona ugenda ugaruka utongana ni ukuvuga ati nje sindi mu gihugu wenda navuyemo kubwiye impamvu agatongana kidagadura hariya akavuga uyu munsi rero kugira ngo rero azishimire cya gihugu cyo azishimire yamiyoborere nuko aza ntabwo wavuga ubuse nakwanga igihugu cyanjye ndimo n'abana banjye nakifuriza ikibi ntabwo gishoboka ahubwo ndagisengera ahubwo nkaba nagaragaza igitekerezo kivuga ngo ibyo ntumva ibyo ukuri mbona icyo mbona nanjye navuze ukuri natanga umusanzu nanjye wenda ndi hariya muri parliament icyo natanga ndi nka MP nanjye natanga iki gitekerezo nicyo navuga ariko uyu munsi ntabwo tubona ba MP bacu turabagarukaho mw'abantu mwe ba MP turabagarukaho MP we turababaza MP members of
nuza mambure ya parliament nuza umudepite umudepite mwaba depite mwe hari je tuzaza tubabaza ibyo mwa icyo mwatumariye hariya mu nteko ntabwo tubona abadepite nibura bavuga bati hoya ibi nibi ntabwo ari byo iyo niyo demokarasi ntabwo umuntu murimo hariya njewe ikintu kintangaza harimo amashaka arenga ngaya ariko buri kintu cyose gito it's okay ijana ku ijana gihisemo kiragiye ukibaza ariko se bigendera ku kirimwe na rimwe muzatu muzatwemerere turebe uko mubikora turebe ibyo uko bigenda ntabwo tubona abantu bavuze batari ko iri chakirineri cyangwa abana bananiwe kumvikana kubwira tegeko cyangwa se kubwira iteka kintu cyose cyatambutse kintu cyose cyatambutse dukora ibi cyatambutse tugenza gutya cyatambutse ukibaza se iyo bageze hariya se bafite uko bahinduka ko iyo bamaze hariya tubatora bafite ibyo batubwira ariko iyo bageze hariya babahabwa bitugu kwaha nibabagira gute ntabwo tujya tumenya ibyo aribyo ukabona yari umuntu w'abantu MDPT ni umuntu w'abantu umuntu w'abantu akwiye kuba umuntu w'abantu uvugira rubanda nubundi ngo hariya muravuga ngo nabaki ba rubanda intumwa za rubanda uri intumwa yandi uyu munsi nibo turimo gushinza kuko nibo batubwira ngo amategeko hariya deka mvuge ku ruhare rw'itorero kugira ngo dufashe igihugu cyacu dufashe ubuyobozi bwacu erega n'ubuyobozi bwacu buradukeneye bukeneye ibi bitekerezo bukeneye kuvuga mutari ko niki uyu perezida wa republika yari hariya muntu uzarabaza atari ko niki kidashukenda neza niki kita gute byanga akabaza akava kuri podium kuri hariya kuri hayiteba akamanuka tuba tubireba turanabashimira dushimira ubuyobozi bw'igihugu ko twemerera tukareba ibiri babiri hariya mu mishyikirano ukabona aramanutse n'umubabaro niki kuki nka twahaye abaturage batazi hawe niki umuhanda meya akakoresha umuhanda kuko nyakuba perezida wa republika agiye kwaca naho arabibariza atari ko se iyo ntahaza biba bimeze bite ukabona ibibazo nibwo bicyamutse meya uri hariya kugira ngo ukore akazi ushinzwe urenganura abaturage executive w'umurenge w'akagari uri hariya kugira ngo urenganure abaturage icyo nicyo tuzadufasha kuvuga duti nanjye mfashe iya mbere urumvishije rero turashaka kubabona mukorera igihugu cyanyu urumvishije ntabwo ibi bireba ibi bitekerezo birakenewe hakeneye kujyaho ibiganiro mbwirwa ruhame mpaka ibiganiro mpaka ibiganiro mpaka urumvishije ibiganiro mpaka bivuga ku abadepite nimutabikora abanyamatoro tuzabitanga tubikore abanyamakuru bazabikora muturebere muturebere rero reka nsoze nsenga urakoze cyane dusengera imana data ndagushima kubwa igihugu ndagushima kubwa itorero ryawe izina ryawe nirihabwa icyubahiro ndagushima kubwa ubuyobozi waduhitiyemo ijambo ryawe riravuga ngo ubwami bwose butangwa n'Uwiteka buva ku mana turagushimira abo waduhaye kutuyobora turagushima kubwa abashumba bayoboye umurimo wawe umukumbi wawe izina rya nirihabwa icyubahiro ndagushima kubwa umubavu TV wemeye ko iki kiganiro gitambukaho nyakubahwa imana reka kizagira umumaro tuzabona umumaro mwami w'iki kiganiro turasenze kugira ngo iki cyorezo gihangayikishije isi cya COVID-19 coronavirus mwami utwemerere habone ku muti n'urukingo kugira ngo ibintu bisubire nk'uko byahose turagusaba umuntu wese ubabaye uhangayitse mwami umurengere kandi buri muntu wese uri mu makuba umwiyereke turakwinginze kugira ngo ukomeze kuduha amahoro niyo dushaka ukomeze kuduha bwa bumwe n'ubwiyunge nibwo dushaka ukomeze kuturwanirira ni mu izina rya Yesu turasenze amen nchuti zacu nchuti bakunzi b'Umubavu TV online kandi dushimira n'abantu mwese mukomeje kugaragaza uruhare rwanyu mu kubaka sosiyete nyarwanda muduha ibitekerezo byo kugira ngo twifashishe mu gukora ibiganiro byacu bitandukanye hanyuma rero katugushimire cyane kandi
abantu namwe nimukore subscriber mu sharing ibiganiro nk'ibi ngibi ni byiza buryo umenye ikintu ukibwira mugenzi wawe ikindi mukore subscribe kuko ni byiza ko tubona ko hari abantu dukorera iyo hari abantu dukorera bidutera imbaraga cyane iyo dufite abantu tuvuga ngo dufite abantu bangana gutya dukorera icyo gihe imbaraga ziriyongera bikanadutera umunezero cyane mukomeze rero mugira ibihe byiza cyane turabakunda wabahana nimero zawe za contact zawe n'uburyo bakubona ubona ngo twabigarutse ya urakoze nanjye mfite chano ijambo ry'Imana duteraniraho urabizi ko turi mu ngo yitwa Christ the King TV ushobora kuyijyaho ukatureba ibitekerezo ijambo ry'Imana niryo riba ririho cyane niryo dukore ni ikinyamakuru cya gospel ijambo ry'Imana cyitorero Imana ibaho umugisha wanyandikira kuri WhatsApp number it is +25678273164 kimenyeso guteranya 2 5 6 7 8 1 4 cyangwa se 0 7 8 4 1 9 Imana ibaho umugisha ndagushimiye.